και να απομνήσουν με αυτό. Είναι ήδη σχετικά με μια περίοδο. Μαγαζάκια από ψήφιμα, να πω. Δεν είναι αρκετά πολύ, αρκετά ψηλά, αλλά με ψήφιμα. Τα ψήφιμα είναι από κόλλη αντίκα. Να καώσε, να έχω ήδη γυστάνε, αλλά είναι το ρίπα να βραβίζει, που αφέσκω ακάβηρη, να έχω ήδη γουάι, και θα αφέσκω ακάβηρη, μα να μην είναι θάτα του, αφέσκω ακέντα πατσούμι, το ίδιο να βραβάζει. Να έχω yagombaga kuba byarahitanye nkaba ntagihumeka umwuka w'ubuzima ariko imana yarabihagaritse ndashimira imana rero ko nkiriho gihumeka umwuka w'ubuzima ejo nibwo nandikiye perezida mesaje ndamubwira perezida umwaka urashize kuri ari parasorute njyewe nta muntu namubwira natinginze niba bikunda uze kuntwara perezida perezida akubwira niba ukunda kuri kumwe narije ubundi mbere mutitabi nta kintu bashobora gukora kindi imana ifite umugisha ko yemeye kubabwiza kandi nabi imana ifite umugisha ko yemeye kumagarara hano ese aho umugisha imana ifite umugisha warokoye hanyuma nonaha nzana amafaranga ibihumbi icumi kashi harandi ibihumbi makumyabiri nzazana ku itariki makumyabiri wacu urakoze cyane imana bakwigisha cyane imana iguha iki imigisha abasitanze n'abahasereza yego imbere papa wanjye yesu ashimwe ubundi ku mafaranga yari amaze gutanga ngiye gutanga uburyo bw'icyatabiri ayandi nayo ni bumwe urakoze cyane hereza perezida dore ngo uyu akira yesu ashimwe amen shimwe imana ku gikorwa cy'uyu munsi kandi ntabwo njye kuyitera inkunga ahubwo njya gukora umurimo ni korari yanjye korari nayo irembye mu bihumbi bibiri n'icyenda hanyuma kubera impamvu z'akazi ndagenda ngenda ngaruka ariko sinzi n'umwanya wo kuzana amagare hano ndirimbe ariko ndi umuririmbyi muri Kabeza hari abatabizi hari n'ababizi ariko ndi umuririmbyi wayo ntabwo njye kugura sede wiyimpaye byaba ari inyongera ariko abazi kwishyuza ejo bazandebe nzaba ibihumbi mirongo itanu amen yesu ashimwe ni korari nayije mu gihe gitoya mu myaka igihagararo ngenda nzamuka gahoro gahoro ishyika mu gihe bamwe baramerekeje ni umukwe w'iriya korari ya kimwe ubundi nakabaye nta marembo banyuramo babisikana kubera ko hano havuyemo umugabo muri Kabeza havuyemo umugore byose ni ibyishimo na bene naboneye kuri uyu mudugudu pasita wadushingiye uyu mushumba wacu umwana ushimwe cyane nakabaye ntanga andi mafaranga menshi kubera yuko imana nta kitamureye yarayamaye kandi naje nta nayo mfite ariko ku bw'ibyo buhoro buhoro tuzagenda dufatanya n'imana ishimwe cyane reka dukore n'imana amashyikirwe kugira ngo n'umuvugabutumwa nawe wize kaminuza bigoranye mu mutara yesu ashimwe haleluya haleluya adushimiye n'imana uyu munsi kugira ngo ari Kabeza turanezerewe cyane nitwa biganza umwana wavukiye ahangaha navuga ngo indirimbo za Kabeza nziza kuva kera n'umwana turumva ko bagiye batugaburira bakoresheje indirimbo turafashwa ubugingo bwacu kugenda bwunguka
Imani tukomeresha amagambo meza bacishije none tugeza aho turi munsi Imani ishimwe. Haleluya! Hanyuma rero tugejejwe n'igikorwa cyiza Imani ikoreye Kabeza uyu munsi. Dufite byinshi twumva twakora ku bwa Kabeza kandi nta nubwo dusoje aha ngaha tuzakomeza kubashyigikira uko Imana idushoboza, ariko ku bwa kino gikorwa cyiza mwakoze natwe twumva twabashyigikira turawe ibihumbi makumyabiri. Imana ikomeze. Mubyeyi pasiteri urakoze cyane. Yego harimo ndeba ku ruhande ngo ndebe ko nta mukristo mbangamiye, kubera ko nawe ukubaho kandi ugomba kwitabwaho mu buzima bwabo bwose. Amen. Ndavuga mu mazina ye indi mudugudu n'iryanjye bwite, hanyuma ku ryanjye bwite korari Kabeza ndabaha amafaranga ibihumbi icumi. Tuzabakira hanyuma ku bw'umudugudu tuzabashyikiriza ibihumbi ijana. Murakoze. Yesu ashimwe. Sinabura kunezezwa n'iki gikorwa cya korari Kabeza. Nk'uko turi hano turi abayobozi, nanjye rero ku ruhande rwanjye, ku ruhande rw'itorero twabivuze, abapasiteri yavuze muri rusange, ariko ku ruhande rwanjye nanjye sinabura kugaragaza ko nshyigikiye korari Kabeza. Nanjye nzatanga ibihumbi mirongo itanu. Turakomeza ahubwo baze. Twamaze kwigishwa ijambo ryiza kuza agaciro ko gukorera Imana akorera abandi, kandi buriya yabivuze neza. Njye nkunda ijambo cyane yabivuze. Aha turaziranye muri iyi korari harimo amateka, harimo amaki muto, harimo iki ruki, harimo iki amateka, harimo iki amateka, harimo amateka kandi afite inyiturano nziza. Afite inyiturano nziza ku bayamenye bagakomeza kuyakorera badaciye ku ruhande. Hari iby'Imana yakoze kandi izakomeza ibikore. Kuko kubashyigikira abana banjye ntabwo nabibagirwa. Nishimye ubushize nabimenye ko mwakoze iby'amashusho. Naje ndimo mbona urusengero rwose rwahindutse mu gitondo ku wa mbere, mbona ikimodoka kirimo kirikorera bikayinanira kigenda kigaruka, barabwira ngo mwarimu mugira amashusho yo gusohora indirimbo. Ariko ejo bundi kuwa gatanu nibwo umwanditsi wacu we
samuduha umudi akori samuduha ariko hano ni bibarare akaba bakisije twatangiye korale ifite kitari za madele twacomekagaho imbaho tugafata idebe tugacuranga uyu munsi muri mumeze gutya hari aho mwavuze ndashima Shema ni eneza atanzi twashatse ampimikise turayibura ariko ibyo ibihumbi cumi na bitanu tumusanze mu gakinjiro n'umugabo nyakwigenda witwa Bosco Nzabandora tumeze nabi twagira tubona n'akandi ka bafure twahabuze ibihumbi bitandatu gitari baze twayikuye ari ako itunda y'umukara sinzi aho kuko ndayishize ubwo rero ntabwo muze kuba mari ariko amakuru yabo mbanyumva kandi barifuza kubabona ntibimude kubera isi ibitatworoheye ariko umunsi ntibibe yo kujya kubabona kandi bahagaze neza bafite ubuhamya bwiza kuko ibyo rero nzabaha ibihumbi mirongo itatu tukayijyamo cyane wasanga tugiye mu buhamya kandi bagutumije ariko imana yagiye ikora ibikomeye cyane mu buzima bwacu kandi turacyafite amasezerano ndetse hari n'ibimenyetso by'uko hari n'ibindi ikora yaba mu minsi ya vuba ndetse n'igihe kizaza kirekire kuko tuzabaho igihe kirekire haleluya korari Kabeza rero kuyishyigikira ku murimo ikora njye numva ari ukwishyigikira nanjye kuko njye ntabwo njya mbasha gutandukanya Kabeza n'ayakira indirimbo Imana iragenda itwigaragariza bikomeye mu muryango wacu muri iyi minsi ntayishimye muri iki gikorwa ntawe acikanwe numva rero ntimuze kogeza urumva mwihangane umuryango wanjye dutanze inkunga y'ibihumbi ijana nibigenda neza ntabwo icyumweru kigiye gutangira tuzabibaragara imana ikugurisha cyane bazina urakoze abantu twafatika bari simati bakunda kuba bazi no kuvuga uze wita abana bari ba patike bashanye muri byinshi ibyo byinshi bitandukanye kuri mudugudu korari ya kimwe natwe ku bwa byinshi dufatanya namwe buzi turabaha ibihumbi mirongo itanu cyane Yeah.
Yabikoze.